Amakuru. Wowe sawa man, sawa fresh. Umva se. Noneho ahantu mvuye. Umva Ahantu mvuye uvuye. Akaboko kanjye. Umva, ni ibuye ry'agaciro iri ngiri, ni umukire hariya ritoboye, hari abahungu bamucukurira ikintu bakamwereka. Ibintu bikora birarenze man. Umva dosiye boro. Ngo gahunda yayo ni Wowe, iyi. Ni miliyoni yonyine, ni miliyoni itavaho. Miliyoni zingahe nyine? N'igiceri na kimwe. Miliyoni zingahe? Imwe itavaho n'igiceri, urabona ko ari nini. Ariko se man, Iragaragara. aho hantu wayikuye, ubwo niba ushaka kuyigurisha miliyoni, ahantu uyikuye ngo ntabwo bazajya Hafite umutekano, ntugire ikibazo, haratuje byataye waho ubwo. Rero boro Nyine nibyo ndi Ndabizi. kukubwira. Ndabizi. Hari Ushaka kuyigurisha miliyoni pe, ariko mbabarira umbwire ngo ahangaha ahubwo. Umva, nakubwiye ngo ni miliyoni itavaho n'igiceri, miliyoni. Wagabanyijeho man, wagabanyijeho. Ahubwo hari ahantu ugiye kandi igenda niba nzi ya. Umva. Man, Umva, reba nyine nanjye kanyagukanda ariko. Hano ngaha hariho ibisambara hirya amasizi ugenda utsinze. None ndabona ndagu naguha gute? Nkandira akanyenyeri nawe yambaye kuri telefone. Ndebe kangahe ubwo nimero. 078 705 42 3. Okay, ndabona ari fanga. Yes, franga akomeye. Eh, fanga sawa njyanye bo ariko. Uretse gato ndebe message. Yes, nabibonye. Sawa, ariko nibimbana ingaro Umva, nta kibazo. Igatuma leta ifata. Humura wowe. Nawe. Nanjye subiza uko mbona. Nawe Urwanya inkuba zose. nzagutanga, nawe urabizi. Zizaba zimeze Nzagutanga. neza. Sawa, ngaho genda. Wa mugabo, Imana ndagupfa, bimeze bite? Eh, biragenda ya mafaranga yanjye sayi Wambaye icyumweru gishize. Hamwe naguhaye twagiye kuyishakira yahaye. Ibibazo ni ibibazo, abantu bawe ni akazi mperuka. Komera ukawangashya abakozi se ukasigiramo 30,000, byagenze gute? Ya nzu barayisenye mwari muri kubaka, kandi bari barababwiye ngo muri kubaka ahantu hatemewe n'amategeko. Ahubwo na nyirayo nayo ari kungenda. Ahubwo aragufungiye. Bimeze nabi. Ariko sinzi ibintu nigeze kumva mvuga ngo mwatanze amafaranga y'ibihumbi 100. Wowe. Ibyo bintu nibyo ra? Ari amafaranga yari ayanyaye, ayo mafaranga yari ayanyaye, ariko system ikora. Bimeze bite, Didi Manga? Sawa sawa. Biragiye. Umucyo, noneho uranshyikira he noneho ra? Niko, noneho uranshyikira he? Ubuse mufitanye ikihe kibazo mwuka mwawufatiye? Uyu nguyu ni n'ideni nk'igihumbi pe. Ndava ngaho ukinyisha. Wowe ni igihumbi. Akora Oya, ntabwo ari igihumbi. Akora imideni Ntabwo ari nk'igihumbi. igihumbi. Ntabwo ari igihumbi ndimo. We, buretse gato nawe. Biroroshye. Ntabwo uvuze ko akora imideni 1000. Uyu nguyu we. Urimo nako 1000 Ntabwo kimwe. ndimo igihumbi. Uyu nguyu we. Neza. Mpamvu mvuze ko ari igihumbi. Ntabwo abivuze ngo ni ideni ry'igihumbi. Mbese Ntabwo ari igihumbi mvuze. Igihumbi we biroroshye. Igihumbi we biroroshye. Uranyishyura amafaranga 15,000. Reka nze nyiguze, reka nze 15,000. Kiguze. Ntabwo ugurije. Reka nze nyiguze, ndumva uzanye Kugura ya ndaya. ndumva uzanye njagara nyinshi wowe, 1000 n'igikeya, yego. Ariko kunyumva neza. Mbwira kode yawe cyangwa Umva mbwire ku mucyo, uretse gato kuko uwo muntu ndagira ngo ye nari mfite gahunda nyinshi yicara umukobwa yarahiye ngiye kumutera wowe ubwo turahura mu kanya. Ubwo uragaruka we nawe ko turaza kundeba. Uraza uze kuyabona ubwo we ntacyo uyahiye. Wowe ibibazo urabizi. Wowe ntacyo ubwo ntakuntu. Ntabwo ari igihumbi ndimo. Yaba amafaranga yanjye ku neza cyangwa ku nama. Ayahe se kandi? Ayahe? Wese 1000 Ya wabaye. mafaranga nakugurishije 15 ngo ari indaya yo mu gisimenti ngo ugiye guhaha. Ngo njyewe ngo ibikuru byanjye 15,000, irya ndaya njyewe ntabwo yanyemeje. Urayanyishyura. Irya ndaya wandangiye ntabwo yaje Hanyuma se ikagenda. nayaguhaye? Ntabwo yaje ikagenda. Nta gahunda wari ufite. N'igihe n'ikindi marira. Yamaze upfa kuba ari ayanjye naguhaye, ugomba kuyanyishyura. Ajya ari indaya yawe uzajye kuyibera. Ahubwo wabuze kuyikomosha uko wari ukumereye nabi, uranyishyura ahubwo wowe. Ntayo nayo. Ariko ngo bitwa ku mutwe ideni undi ngombe ndibone unyishyura. Umaze kuba ko ari nk'igihumbi. Inyishyura ngo ndakwikorera, ndakujugunya hariya mu bishanga ahubwo wowe. Si 1000, mbwira nimero yawe. 1000 kenza wowe. Andi yarayi. Kenza wowe. Andi umugore wawe yarayi. Njyewe fata umugoro, njyewe niko ugomba kuba yama wowe. Abaje ngwate. Kenze zanjye naguhaye. Kuko ya miliyoni ya wa mushyitsi nanjye nimuheje. Gute se wowe se kandi wowe wayimuheje? Ese ntibeshye. Ndabizi. Miliyoni 10. Ese ko nari njyewe nyine wayiriye? Kare cyane. Ntabwo njya ninzama ariko jyewe. Ndabeshya. Murabesha nyine. Eshya ute se? Miliyoni narayiriye kare. Amanga noneho. Ubwaye kunyumva nyine Ko wowe watewe n'ibiki? Murabizi. Ni inkuru nziza muzaniye. Buretse gaturebe, buretse ibintu muzaniye birebe, sibyo? Buretse. Nyine ntamushanga nk'icy'urwanga. Ahubwo wowe karahererekana iryo Kanye tuvugana, bro. Amadeni yarangije. Ugurishije ibuye ry'idolari ry'ikiwani, papa. Ubu ni iki? Ibyo nakubwiraga se. Ankubise miliyoni. Nayihejeje kare. Ankubise miliyoni y'idolari. Kanda akanyenyeri vuba vuba nishyuye uno muntu ari kubabagara. Mama, Uyu muntu ari kumamagara. nyine reka mbe ngiye. Ujya hehe? Ujya hehe? Wowe uradupirate, wowe uradupirate wowe. Muranyihindutse kandi uranyihindutse kuko Ntabwo wabonye. None ntabwo ugenda. Mwese muranyihindutse. Ntabwo wazirya gutya. None ko njye muri njyewe murambitse ahantu. Muri njyewe murambitse ahantu. Wowe none se Bose aba ngaba bari gufite uwo mana yanjye. Byagenze bite mware? Kenshi zanjye urasima wowe. Kenshi zanjye urasima wowe. Urasima wowe. Bigenze gute? Wowe wundi muri gupfa. Ntabwo nateza muri bibiri. Yose nk'ubu ngubu nkawe. Ntabwo nazi. Inyisi. Miliyoni. Nose nawe ufite miliyoni. Ese ni gute umuntu ajya kukugurisha ibuye rya feke ukamwishyura? Amabuye ari hehe? Ntabwo nanjye ntabwo nta nubwo nanjye. Nyine amabuye ari hehe? Uyu muntu afite n'uburiganya bwinshi. Amabuye ari hehe? Amabuye. Mabuye. Amabuye nakugurisha njye niyo nshaka. Arayijugunya. Ari hehe nyine? Arayijugunye nyine. Ahubwo n'uyu nguyu nawe. Ahubwo n'uyu nguyu nawe. Yesu hari ubuto wasereye. Amafaranga yanjye Yewe nakukugurishije ari hehe? Jereka mubwire. Urasereye. Uri Amafaranga yanjye Yewe naguhaye ari hehe? uje uvuga ngo urimo ikivuye. Urandurira. Yewe reka mubwire. Uranywabagije, uranywabagije wowe. Yewe undi deni ntugurira ku Uranywabagije kwikendezanya wowe. Urazima wowe, urajya hehe? Urazima wowe. Ari kwambuka Urajya wowe. Warwana wowe. Yowe yamereye he? Mucyo. Uri kuburana n'umuntu urusha amafaranga. Uyu mugabo Arusha yayo. Umukenzi ndi. Uyu nguyu ntabwo ari wa wundi uje mu kanya ari kuzidemanga turi gusohoka. Uretse. Ubundi kamana yo ivuye heza heza. Hano none ni iki? Kadamu. Nanjye nshaka kumva njye nyigiye guhanga Banza wumve. hano hirya. Babonye uretse gato nyine baretse mubwire. Babonye ya sugi ko nayizanye. Wowe n'umugore wanjye mujyanye Ah none undi Mbese n'uno muntu yese ndabizi ngenzi ko batereta. Mbese umugore wanjye ujyanganije Uyu muntu murakunda. Ye ntabwo nari mbizi. Mwamereye ikibugo. Uretse gato. Wamubonye sugi ko namuzanye. kumenya muri mwe. Oya ngende shaka kumenya uyu Ariko mugore se amukuye he? Umukuye. Muvanye mutumbuye. Umukobwa rero Wamuhaye ibiki se aricyo cyakumye? umukuye kwa Kadahomba. Yewe Umugabo ntabwo umuzi. Uyu nguyu Basi gato utumu. yasaze man. Wamwereka kuri manga yawe. uvuye kumusambanya none uje kwigeze. Ni umwe urimo amadolari. Mundebere njye nanze abagabo. Ntabwo turi N'uyu nguyu. kumwe. Twibere mu kagoroba nyone nyine. Abakobwa b'iki gihe ni ukubambira. Njyewe ko nje kwishyuza uyu nguyu. Sugi uramuzi. Njyewe ko nje kwishyuza uyu nguyu. Na nijoro mwari muri kumwe. Ndavangaho nyishyura yanjye. Ariko ndagira ngo umpe ya phone na barya udupica. Abangabo bihore. Abangabo bihore. Ibyo rata Sugi. Mba we. Uyu mujyemo rero. Namuhaye kende zanjye. Kugira ngo afite ikibazo. Ukatinda. Wowe uyu mugabo yakubwiye ngo. Uyu mugabo ayambwira ikibazo kuko njya kumwishyuza yanjye. Nese simbi hano turi kuko. Bati kumwe Yakubwiye ngo. Wowe kubwira ngaha ngo ugiye gupropose umukobwa. Yakubwiye ko azaguha mu cyumweru gitaha. Wavuye gitaha. Ubwe Ariko noneho wewe ntabwo nabyangarira amaso. tuwavuye kumeka reka ino t'igihugu. Nyine. None yakigize 15. Yabigize 15. Yabimereye he? Nayakubye rero ko Nako sugi. Ariko se Icyo ubwira Ariko n'umugabo. ibintu bya sheri bijemo. Uze sugi wa mugabo. Uyu nguyu nawe rero uyu nguyu nawe rero aje kubivanga, aje kubivanga. Ese ubundi Niba umuntu yavuga niba aje amazina. kwishyuza, aje kwishyuza Sugi. ibintu Yewe rero. by'inkundo wabivanye Wewe n'umugore wanjye rwose. Urajya hese wowe, urajya hese wowe. Mbese uyu muntu Urajya he? Uyu muntu ariko Gumanga. Ugumanga ni mwiza, mwiza nyanga. Ugumanga ni mwiza, mwiza nyanga. Kati. Uyu mwana bita Sugi ntabwo umuzi ko. Njyewe rero kadahomba Wamubonye? fasha gutya njyewe. Ntabwo yagenda, ntabwo yagenda. Ntatuma Uyu mugabo rero, uyu mugabo njyewe, uyu mugabo rero Ntabwo yakubwiye ko azaguha 1000 mu cyumweru. Ntabwo ko nzaguha 1000 cyawe mu cyumweru. Ashize amezi angahe? Ashize amezi angahe? Icyumweru kimwe. Icyumweru kimwe wa mugabo. Twari turi Nose ari kumbaza ikindi. Rero reka mbabwire. Uyu mukanda Icyo cyumweru kimwe rero Uyu mukanda nzugi rero. Icyo cyumweru kimwe gisigaye. Ujye gukanda. Wowe si Ndasigarana n'abantu. Usigara n'abantu n'abantu. Ugende kuko ndi kubona Aho musigara. Ugenda aho. Ugende. Wirukane. Noneho ngwino ntacyo ujyane ku mugore wanjye. Njya kuvuga ngo ni uwawe. Mbese mukanya ntabwo wari uri kumwitakana wanogera. Kugira ngo bano bantu batiteza ziriya ngo. Ubu twavuganye iki? Ntabwo ngiye guhaha Urumva nkubwira ngo twe ngiye tuje- guhaha urumogi n'ibishyimbo kirimo angahe. Ese twasubize ku myaka mugomba cyaro uwawe ra. None se ubwiye kamana yiturumbuye he? Ko mbonye mupfupfunuka warangiye wamuvuye Urumva kano kana nako n'umugore wawe yari yambwiye yuko ndabona ari mujyanye mu ishyirahamwe ari haruguru. Cyamwe cyo kwanga. Iri shyirahamwe ryo kwa Kagiyo, ryo kwa Kagiyo. Kagina sagiye iriya cyamwe komeruka nk'inzoga. Undi yasinze ugiye kumushyira wa muntu wasinze. Urumva yabitangije ejo, sibyo? Kandi urumva we ejo bundi uherutse kujya mu cyaro. Nari mujyanye kubera ko uyu nguyu yari amaze igihe ahari. Ntabwo yabimubwiye uno mugabo. Zanjye n'ibishyimbo urabihaza. Tangiye kuku. Yari agiye mu ishyirahamwe umugabo. Intoryi zanjye Okay. n'ibishyimbo n'ubugari. Reka musubize mu rugo, ubwo ugenda uzana ibyo ndaza kugusanga kwa Kayombya ibyo tuvuganaho. Ntabyo tuvugana ku mugore wanjye ndanakwica ahubwo we ntabwo. Mbese ubwo biragenda bite? Uyu se cyangwa ikintu namubaza. None ubwo Ndakibaza wowe. Gakimbaza umuntu ari mujyanye mu ishyirahamwe. Umukuye he? Umukuye iwanyu ni umuntu ari iwawe. Okay, genda. Genda ntitugambire kugana. Ahubwo ndagiye. Oya ntabyo kuvuga. Genda. Ishyirahamwe nari Oya, genda, mujyanyemo. ibindi turabivuganaho. Ntabwo Iruka, byari ngombwa iruka, iruka, tuzabiganiraho. iruka. Hanyuma nawe rero ndagira ngo wegere hino. Nari mu rugo nkubwira ko ngiye guhaha ibishyimbo n'inkoko. Ugeze ubimbwira. None se ni ngombwa ngo uhite ufatirane inama yibobo uyinzanire.